Niba hari ushaka kwereka ibitangaza byakozwe n'abantu hano ku isi, mwereka umwambaro wambaye wakozwe n'abantu bo muri Bangladesh, uyu munsi ukaba uwambaye uri hano mu Rwanda. Buri kanya mu nyanja z'isi haba hari ibihumbi by'ubwato bwikoreye toni zirenga miliyari 10 z'ibicuruzwa, biva aho ariho hose ku isi bijya hirya no hino ku isi. Uku niko Global Shippers igeza ibicuruzwa ku bayigirira icyizere, bakayituma mu bihugu nk'Ubushinwa, Ubuhindi, Turukiye, Ubuyapani, Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bafasha abantu kandi kugura ibicuruzwa bitandukanye kuri interineti ku mbuga nka Amazon, Alibaba, eBay n'izindi. Iyo ubatumye ushobora kubaha avansi ya 50%, andi ukazayishyura nyuma. Niba wateganyaga kujya mu mahanga kurangura, ibyiza ni uko wareka kwivuna ugahamagara Global Shippers kuri 0784651740, ukabatuma, cyangwa se ugasura urubuga rwabo rwa interineti www.globalshippersrwanda.com. Iby'uko isi yabaye umudugudu uzabyerekwa na Global Shippers. Nous sommes au centre-ville. Actuellement, nous sommes au centre-ville, au rond-point BDG. Les M23 sont en train de tracasser la MONUSCO. Ngira ngo uwo dutangiranye uri kumva ibintu ari kuvuga. Iyi ni videwo yakomeje kugaragara, yakwirakwiriye, ubona ko yafashwe n'umuntu wari wihishe ahantu hejuru, cyangwa se wari nko muri etaje hejuru, ahantu hari ibintu by'ibishitingi, ari gukamera amamodoka ari hasi. Hasi hari imodoka za MONUSCO. Ni muri Goma, nkuko iyo video itangiye ivuga ati: "Hano turi mu mujyi wa Goma." Avuga rond-point bariho yo mu mujyi wa Goma, rond-point bari bariho. Avuga ati: "Turi kubona imodoka za MONUSCO zahagaritswe n'ingabo za M23, n'ubundi ziri gukontorora uriya mujyi wa Goma." Ati: "Abasirikare ba M23 bari kwambura imbunda abasirikare ba MONUSCO." Ati: "Ariko abasirikare ba MONUSCO barazimanye." Uyu mugabo akomeza abafata ano mashusho, wumve. Sont en train de demander leurs armes, mais la MONUSCO refuse de les donner les armes. Abyumva. Eh. Uyu nguyu akomeza avuga ati: "MONUSCO yanze guha M23 imbunda zayo." Ubonaga ko ari imodoka zigera muri ebyiri za MONUSCO ziri mu muhanda, M23 yazizengurutse, iri kubaka ngo imbunda, ngo muduhe imbunda zanyu. MONUSCO yanze kuzitanga. Noneho uri hirya nawe uri kubireba akavuga ngo si imbunda gusa, ahubwo M23 iri kwaka abasirikare ba MONUSCO n'ibitelefone bakoresha, cyangwa se amatelefone. Ndaje ngubwire iby'iyi video. Armes. Amatelefone barabakuye. Ngira ngo urumva uwakomeje afatwa amajwi avuga ngo noneho ngo imbunda bazibakuyeho, ndetse n'amatelefone yabo bayabakuyeho. Niyo amatelefone aba akoreshwa n'abasirikare, ya matelefone akoresha satellite yari afitwe n'abasirikare ba MONUSCO, bayabakuyeho, babakuraho n'imbunda zabo. Aya mashusho yakomeje gukwirakwira ni amashusho ngo avuga ko, nkuko nakomeje kugenda mbibona mu makuru hakurya iriya, ngo ni amakuru avuga ko ngo abo basirikare ngo ba MONUSCO ngo bari bafite mu modoka zabo ngo aba bano bantu bahakinga, bano murabazi, bano bagaba ibitero by'ikoranabuhanga, bashobora kwinjira muri sisiteme yawe y'ikoranabuhanga, bakaguhakinga ibintu byose, bakaba babishyira hasi sisiteme zose. Bivuga ko ngo muri izi modoka za MONUSCO ngo ubwo zari ziri kugenda zahagaritswe n'abasirikare ba M23 mu mujyi wa Goma, kuko ngo M23 yari yamaze guhabwa amakuru n'abatasi bayo, ngo n'abamaneko bayo, ko muri izi modoka za MONUSCO ngo zari zivuye muri Tanzania ngo zari zizaniyemo bano bantu b'abahanga mu by'ikoranabuhanga, bamwe twita ngo ni abahacker, bamwe bashobora kugukubita igitero cy'ikoranabuhanga gihambaye cyane. Ngo bivuga ko ngo ari South Africa ubwayo yari ibyihishe inyuma, ngo South Africa yohereje abahacker bayo, ngo abo bahacker bayo binjirira muri Tanzania. Bamaze kugera muri Tanzania, Tanzania ibaha ibyangombwa bigaragaza ko ari abenegihugu ba Tanzania kandi ari abanye South Africa, ngo bahita bazira mu modoka za MONUSCO binjira muri Congo. Nyine bari bamaze kwinjira muri Goma. Ngaho byavugwaga ko ngo abo ngabo, abo banye South Africa bari baje bafite ibyangombwa bya Tanzania, barahawe ubwenegihugu bwa Tanzania, ngo bari baje guhakinga ikirere cya ikirere. Ubwo ngubwo ni ikirere kiri hano Goma n'u Rwanda, nyine muri biriya bice biregeranye, birafatanye, kugira ngo babashe guhakinga bakureho ubwirinzi ngo bw'ikirere. Kuko ngira ngo mwagiye mubyumva ko buri gihe bavuga ngo u Rwanda rukwiye gukuraho ngo ubwirinzi bwaho, bukamanura ubwirinzi bwaho cyangwa se bagakuraho ubwirinzi bwaho. U Rwanda ni ukuvuga ngo rwashyize ubwirinzi ku mupaka uhuza u Rwanda na Kongo mu rwego rwo kugira ngo hatagira ibitero biva muri Kongo bikaza bikaba byabangamira umutekano w'u Rwanda. Niyo mpamvu buri gihe uhora ubona bavuga ngo u Rwanda nirukureho ubwirinzi bwarwo, nibugabanye ubwirinzi bwarwo gutyo. Ni ukuvuga ngo biravugwa ko ngo aba baka bari baturutse South Africa bakinjira Tanzania bafite ubwenegihugu bwa Tanzania aribwo bari kugenderaho, ariko ari abanye South Africa, ngo bari baje guhakinga bwa bwirinzi buri kurinda kiriya kirere nyine bwashyizweho n'u Rwanda mu rwego rwo kugira ngo noneho ibintu byose bibe byabasha guhungabanya ikirere, yaba ubwo ngubwo icy'u Rwanda ndetse na hariya hafi yaho nyine. Ubwo ni bwa bwirinzi, ni ukuvuga ngo ubwirinzi buba buri mu kirere nk'ubwo ngubwo ni bwa bundi budashobora gutuma hari indege yakwinjirira, hatari drone yapfa kukwinjirira ngo ije kukurasa, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubwo bwirinzi rero ngo bwashyizweho, ngo bano bahaka baturutse South Africa ngo bari baje kubuhakinga ngo ibintu byose bahite babishyira hasi, ubwo bwirinzi babushyire hasi. Ariko ngo bikavuga ko ngo M23 ngo abo bantu ngo yabafasha. Ayo ni amakuru ari kuvugwa, bivugwa ko ngo bishobora kuba ari ubutasi buhambaye cyane M23 yakoresheje kugira ngo ibashe kuba yafata, yamenya ko MONUSCO ishobora kuba yinjije mu gace iri gukontorora, ishobora kuba yinjije abantu bafite ibyangombwa bitari ibya nyabyo ndetse bafite n'ibindi bintu biri mu mashini yabo, kuko ngo izo mashini bakoresha zikoreshwa mu buryo ki bw'ibanga rihambaye cyane. Ariko ubu tuvugana ngo bamaze gufatwa nk'uko tubibonye muri iyo video. M23 ibanje kubakuraho imbunda ndetse bambura n'ibyo byombo byabo, ubwo n'amamashini. Ubwo ibindi turaza kugenda tubimenya. Ibyo nibyo maze kubona biri kuvugwa hakurya iriya ku mbuga hose. Ndavuga ni reka nabyo tube tubiganiriyeho gatonya, ariko ntabwo turabyemeza neza 100%. Turaza kumenya n'ibindi byose ubwo wenda, kuko nimba bari bo baturutse South Africa bakaba bafashwe bari bafite ibyangombwa bitari byo, ubwo wenda turaza kumenya n'ababatumye, gahunda yari iyihe, byose tugende tubisobanukirwa. Gusa nanone muri kano kanya ku kindi twareba, ubu tuvugana Alliance Fleuve Congo cyangwa se M23 bamaze gushyiraho, AFC M23 bamaze kwimika cyangwa se bamaze gushyiraho umuyobozi, guverineri wa Kivu y'Amajyepfo. Bashyizeho ngo mu itangazo basohoye muri kano kanya bavuga ati Alliance Fleuve Congo M23 bamaze gushyiraho, nk'uko bari babitangaje, ati ntabwo birenze iminsi 2 Kivu y'Amajyepfo idafite guverineri. Guverineri wari uriho twaramubonye ubwo M23 yamanukaga iza muri Bukavu, yarahunze, yamanutse kuri moto, mwabonye amavideo y'ahantu hose yarahakwiriye. M23 rero uyu munsi, kubera kubona ko Kivu y'Amajyepfo nta muyobozi yari ifite, nk'uko yafashe Kivu y'Amajyaruguru igashyiraho umuyobozi, ihise yimika uwitwa ngo ni Birato Rwihimba Emmanuel, niwe ubaye guverineri wa Kivu y'Amajyepfo muri kano kanya. Ndetse bahita bashyiraho n'abandi ba visi guverineri be babiri bamwungiriza, barimo uwitwa ngo ni Duniya Masumbuko Bwenge, ndetse hakaba n'undi witwa ngo ni Gishinge Gasinzira Juvenal. Abo nibo bagiye kumwungiriza bamaze gushyirwa muri kano kanya. Ni ibintu bisohotse mu itangazo n'ubundi rishyizwe hanze na M23. Nanone kandi nkwibutsa ko uyu munsi turi tariki 28 z'ukwezi n'ubundi kwa kabiri, ni umunsi usoza ukwezi. Mwagiye mwumva mu minsi ishize bavuga ngo ibihugu bigize Umuryango Umwe bw'Uburayi, Imiryango y'Abibumbye, biriya bihugu ngo byari bigiye gufatira u Rwanda ibihano, ndetse n'ibihano byashyizwe hariya bavuga ko hari abayobozi bagombaga ku giti cyabo gufatirwa ibihano ngo bagera mu 9, ndakeka nimba atari 8, gukuraho inkunga yagenerwaga u Rwanda ya biriya bihugu bigize Umuryango w'Ubumwe bw'Uburayi, n'ibindi bihano byose bari bagiye batangaza, inkunga zihabwa igisirikare, ibyo byose. Bikavugwa ko ngo ubwo batoraga hari igihugu cyitwa Luxembourg cyitambitse kikavuga ngo ntago u Rwanda mwahita murufatira ibihano nonaha, mureke tubanze dutegereze inama n'ubundi izongera igahuza bino bihugu cyangwa se ino miryango y'ibi bihugu turimo za SADC, EAC na bino bihugu muri rusange. Indi nama izabahuza yagombaga kuba uyu munsi. Icyo gihe baravuze ngo mureke dutegereze iyo nama, tubanze turebe icyo bari bugereho, ibyo by'ibihano mube mubiretse, tubanze turebe iyo nama ubundi hazanzurwamo iki, ko n'ubundi ari inama yagombaga kuba iri gushaka ibisubizo by'ibibazo byose biri kuba. Iyo nama rero twari dutegereje ko iri uyu munsi kugira ngo tunamenye biraganisha he, haravugirwamo ibiki, nubwo wenda imyanzuro yafashwe mu y'ubushize imyinshi itashyize ishyirwa mu bikorwa, yandi yabereye muri Tanzania, n'ubundi urugamba cyangwa se ibibazo byakomeje kuba, twakomeje kugenda tubibona. Ariko iyo nama yagombaga kuba uyu munsi ngo ntabwo yigeze iba, iyo nama ntabwo yabaye. Ahubwo icyaba cyabaye, ngo ni uko Abenshi bakaba bari kuvuga ati bishobora kuba byatewe n'abari bateguye inama. Iyo nama igomba kubera muri Zimbabwe. Bari kuvuga ati inama yatewe n'abari gutegura iyo nama ni abatitabiriye, ariko bikavugwa ko ngo hari abatari batumiwe, bikaba aribyo byatumye n'ibindi bihugu byose bivuga ngo natwe inama ntabwo turi buyizemo. Ibyo nabyo dukomeje kugenda tumenya ibyo ari byo, tumenye ngo kuba iyi nama itabaye kandi hari ibihugu byinshi byari biyitegereje kumenya ibiri buve muri iyi nama, cyane cyane nimba iyi nama yaragiye ivugwa nk'ahantu bavuga ngo bagiye gufata ibihano. Urumva ko iyi nama hari icyo yari kuza gusobanura. Kuba itabaye nabyo nanone hari ikindi bisobanuye. Turaza kumenya ngo ese biraza kugenda gute iby'iyi nama, ubundi niki cyatumye itaba kandi yagombaga kuba? Amakuru yandi yose turaza kugenda tuyamenya. Reba aho hasi handitse subscribe, uhakande kugira ngo buri kantu kose kagenda kaba hirya no hino uze kugenda uba uwa mbere mu kugenda ukabona. Wari wahura n'umuntu wa nyawe, wa nyawe, ariko ugufasha kurotora inzozi zawe no kwisobanukirwa? Reka nguhuze nawe sasa. Hamwe na Roma Travel, ubu ngubu wajya gukorera akazi muri Canada kandi ukajyana n'umuryango wawe niba wubatse. Babigufashamo, biroroshye cyane. Rama Travel bagufasha gukora application ya visa, bakagushakira amasezerano y'akazi n'icyangombwa cyo gukorera muri Canada. Ibi bintu birizewe kurushaho, ariko niyo kubona visa bidahise bikunda, amafaranga yose watanze muri iyi nzira urayasubizwa uko yakabaye. Dufite ibigo bitanga akazi muri Canada dukorana nabyo, ku buryo utinzwa no kwapplyinga gusa. Ariko uretse n'ibyo, turi no gufasha abantu bashaka gutembera no kwiga mu bihugu bitandukanye bya Aziya, Uburayi na Australia. Hamagara Rama Travel kuri 0791279818. Ndasubiramo: 0791279818, cyangwa usure imbuga nkoranyambaga zabo, hose bitwa Rama Travel. Karibu muri Canada, ukore akazi utuje kubera ko uri kumwe n'umuryango wawe.